Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mwivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Petero yegera Yesu aramubaza ati nyagasani uwo tuva indimwe nancumuraho nzamubabarire kangahe nzageze ku nshuro ndwi. Yesu aramusubiza ati sinkubwiye kugeza kuri karindwi ahubwo kuri mirongo irindwi karindwi. Nuko rero ingoma y'ijuru imeze nk'umwami washatse ko abagaragu be bamumurikira ibintu bye. Atangiye kumurikisha bamuzanira umwe wari umurimo amatarenta ibihumbi icumi. Uwo muntu abuze icyo yishyura, shebuja ategeka ko bamugura we n'umugore we n'abana be n'ibye byose, bityo akaba yishyuye umwenda we. Nuko arapfukama arunama avuga ati nyorohera nzakwishyura byose. Shebuja agize impuhwe aramurekura kandi amurekera uwo mwenda we. Uwo mugaragu akivaho ahura n'umwe muri bagenzi be wari umurimo umwenda w'amadenari ijana, amufata mu muhogo aramuniga ati ishyura ibyo ndimo byose. Nuko mugenzi we amupfukama imbere aramwinginga ati nyorohera nzakwishyura. Ariko undi ntiyabyemera, ahubwo aragenda amuroha mu nzu y'imbohe kugeza igihe yishyuriye umwenda we. Bagenzi be babibonye birabarakaza cyane, niko kujya kubwira shebuja ibyabaye byose. Nuko shebuja aramutumiza aramubwira ati wa mugaragu mubi we, nakurekeye umwenda wawe wose kuko unyinginze. Wowe se ntiwagombaga kugirira mugenzi wawe impuhwe nk'uko nazikugiriye? Shebuja ararakara amugabiza abamubabaza kugeza igihe yishyuriye umwenda we wose. Nguko uko Data wo mu ijuru azabagirira nimutababarira bagenzi banyu mubikuye ku mutima. Yesu amaze gutanga izo nyigisho ava mu Galileya ajya mu ntara ya Yudeya iri hakurya ya Yorodani. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Wowe se ntiwagombaga kugirira mugenzi wawe impuhwe nk'uko nazikugiriye? Aya ni amagambo atugaragariza kugira impuhwe, ugira neza no kubabarira. Ijambo ritwumvisha neza impuhwe turisanga mu rurimi rw'Igiheburayi rikaba ryitwa hen cyangwa hana, rikaba risobanura ineza, ubuntu, grace ou faveur. Mu gisobanuro kirambuye, impuhwe cyangwa ineza ni impano y'Imana itangwa ku buntu, ikaba iterwa by'umwihariko n'ufite ubushake bwo gutanga. Nibyo rero ivanjiri ya none yatubwiye aho twumvishije umugaragu wari urimo shebuja amatarenta ibihumbi icumi, abuze icyo yishyura, shebuja amugirira ubuntu, amugirira impuhwe, amurekera umwenda we. Burya ngo ineza yiturwa indi, niko Abanyarwanda bakunda kubivuga. Uyu mugaragu we ntago ariko yabigenjeje, nta nubwo ariko abyumva, ahubwo kuri we icyo ashize imbere ni bangirire neza gusa, ariko njyewe ngire nabi.
nibyo rero agaragaje aho na mugenzi we wari umurimo amadenari ijana gusa ntiyamwihanganiye niko kumugurisha nibye byose amushyira mu buroko kugihe kugeza igihe amwishyuriye ibye byose mu byukuri amadenari ijana uyagereranyije n'amatarenta mu gaciro kayo ntaho bihuriye n'amadenari kuko tarenta imwe ingana n'ibiro 34 bya zahabu naho idenari rimwe rikaba cyari igihembo cy'umubyizi umuntu yahembwaga muri make uwo mugaragu urimo shebuja amatarenta 10,000 yari amurimo 60,000,000 z'amafaranga ya zahabu birumvikana ko kuyishyura atari kubishobora bakristo bavandimwe Yesu niwe watugiriye impuhwe z'igisagirane yemera kutwigurana aratwitangira ku musaraba aradupfira ariko arazuka natwe rero abagiriwe iyo neza tugomba kugira ikirenge muke tugaragariza abandi impuhwe mbese izo mpuhwe tuzazigaragariza abandi ni mu buhe buryo tuzazikoresha cyangwa tuzazigaragaza nibyo koko iyo uvuze impuhwe ako kanya tugomba guhita twumva abababaye abakeneye ubufasha bwacu kuko baba bamerewe nabi nibyo mama Faustina yisabira Imana mu isengesho rye aho agira ati nyagasani mfasha kugira ngo amaso yanjye amere nk'agira impuhwe ndeba ni impuhwe uje unsanga nta kumucira urubanza ahubwo mbona icyiza muri mugenzi wanjye uje unsanga kugira ngo mufashe nkuko Yesu ari we uvuga ngo hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa hari ibintu birindwi nshaka kugarukaho bya bindi bifatika ibikorwa by'impuhwe Yesu adusaba kugira natwe rero nk'abakristo twahawe amatarenta twahawe ibintu by'agaciro niyo mpamvu natwe tugomba kubigaragaza tukabikoresha kandi bikunguka icyo hambere rero cyadufasha twagomba kugaragaza amatarenta yacu akabasha gukora no guha ifunguro abashonje gufungurira abashonje nicyo ivanjili ya Matayo 25 igarukaho 35 aho ku munsi w'imperuka Yesu Kristo azatubaza icyo twakoze ese twakoze iki babandi baza batugana twarabafunguriye ko ni uvuga ngo nari inchonje muramfungurira kuko se nibyo icyakabiri tugomba gukoresha nk'itarenta twahawe n'ukugira icyo n'uguha icyo kunywa abafite inyota Yesu niwe ugira ati nari mfite inyota umuntu icyo kunywa niyo mpamvu rero abaje batugana tutagomba kubahindira kure ahubwo koko tugomba kubakira ikindi cya gatatu Yesu adusaba n'ukwambika abadafite icyo bambara babakene babandi babuze batagira kivurira babandi batagira ubitaho abo ngabo kuri uyu munsi Yesu aradusabira aradusaba kugira ngo koko tubashe kubitaho icya kane ni ugucumbikira abagenzi Yesu ni ugira ati naje ndi umugenzi murancumbikira hari gihe nkangaha i Kigali ushobora kuvuga uti sinacumbikira uwo ntazi ikareka ngaho genda ariko noneho Yesu Kristo adusaba kurenga iyo myumvire maze koko tugakora icyo
adushakaho icya gatanu ni ugusura abarwayi Yesu ati nari ndwaye muransura hirya no hino kwa muganga hari abarwayi batagira ababageraho hirya no hino mu bitaro hari abatagira ababitaho ni ngombwa yuko tugomba koko gukora ibyo bikorwa byiza by'impuhwe ikindi cya gatandatu ni ugusura imfungwa hari babandi batagira ababageraho muri gereza babandi baba barakatiwe imyaka y'ubuzima bwabo bwose bakayirangiriza mu buroko abo ngabo rero bakeneye ihumure ryacu ni ngombwa yuko tubageraho koko tukabasha kubereka ineza y'impuhwe z'Imana ikindi Yesu adusaba ni ugushyingura abapfuye ni umugenzo mwiza ni umugenzo kirizi dusaba kuko iyo ufashije gushyingura umuntu akagenda mu mahoro iyo neza nawe uzayisanga imbere kuko twese nyine koko tuzava muri ubu buzima ibi bikorwa rero bakristo bavandimwe nibyo ndi kugira ngo mbibutse yuko turi no mu kwezi k'urukundo n'impuhwe aho kirizi dusaba koko kugaragariza urukundo babandi baciye bugufi bavandi mikorwa nibyo koko Yesu yigaragarizamo ibikorwa birindwi ushaka wakongeraho nibindi bikorwa bya roho bigaragaza impuhwe z'Imana ndetse ukageza no kuri karindwi mirongo irindwi n'ibindi byisumbuyeho ibyo bikorwa by'impuhwe ni nabyo byaranze mutagatifu Clara w'Assise twahimbaje kuri uyu munsi wa none Clara w'Assise we witangiye abakene akababonamo ishusho y'Imana akababonamo koko abakwiye gufashwa abirebeye ku rugero rwa Francisco w'Assise abo batagatifu rero tubigireho natwe kugira ngo koko tuzabashe kugira mu ihirwe ry'ijuru ibyo bikorwa byacu ari byo bizatuvugira igihe koko tuzaba duhingutse mu maso y'umwana w'umuntu ikindi nuko tugomba kubabarira kababarira abatugirira nabi abandi koko badukosereje kuko nyine Yesu Kristo nawe yababariye abamugiriye nabi umusaraba yarababariye reka rero iki gitambo cy'Ukaristiya tugisabiranemo kugira ngo tubashe kugaragariza impuhwe abababaye tubashe kubabarira babandi baduhemukiye bityo koko tuzabashe kuzicarana na Nyagasani Yesu atubwira ati ngwino mugaragu mwiza twishimane Nyagasani Yesu nabane namwe na